Iyi ni Pax TV Ireme News. Tubahaye ikaze. Umwaka n'amezi atatu ashyira ne nicyo gihe gishize Karasira Buruzaramba atawe muri yombi akaba ataratangira kubana mu mizi afungiye muri gereza Nyarugenge iri Mageragere. Uretse kuba yarataye muri yombi tariki ya 31 z'ukwezi kwa gatanu umwaka wa 2021 uwo si wo munsi wonyine wamubereye mu bubiko kuko si rimwe si kabiri avugiye mu nkiko ko we nabo bafunganywe mu kato bakwitwa kenshi akunze gukoresha ijambo kudiha cyangwa gutimbagura. Undi munsi rero wamubereye mubi utaramubereye mwiza na gatoni kwa gatanu tariki ya kabiri z'ukwezi kwa cyenda ubwo yitabaga urukiko ngo aburanishwe dore ko urubanza rwe rukiri mu nzitizi zatumye udatangira mu mizi. Ariko uyu munsi tariki ya kabiri z'ukwezi kwa cyenda akaba ataragejejwe imbere y'umucamanza ahubwo yakumishijwe imodoka itwara abagororwa aho yasakuzaga cyane atera induru. Mu gutaha akaza kugera kuri gereza yakomeretse mu mutwe avirirana kandi imyenda ye iriho amaraso. Mujye mudushinja rimwe na rimwe ko dukabiriza inkuru cyangwa se tugaca igikuba nka tuvuze ko yatashye yakomeretse mu mutwe avirirana kandi imyenda ye iriho amaraso. Ese mu mugira ngo tubabeshye ko yaba yaratashye imyenda ye iriho irangi ritukura nkaho yari umufundi uvuye gutera irangi? Ntabwo ariko biri. Aya makuru y'urugomo rwakuye mabrekashije uzaramba twayagezeho nyuma yitohoza rigoranye ryimbitse bikaba binagoye ko tubamyisha inkomoko yayo. Ariko ufite ububasha wese ubifitiye ububasha bwabo bugenwa n'itegeko cyangwa se ubudahangarwa butuma abasha kuyagenzura yasanga ibyo tuvuga ari ukuri kwumutse ukuri kwimbitse inyuguti ku nyuguti. Karasira ubwo yagezwa ku rukiko ntiyaburanishijwe nubwo yari yahagejejwe. Ntiyemerewe kwinjira mu rukiko. Mu gutaha yageze kuri gereza yakomeretse avirirana imyenda ye yari yahindanyijwe n'amaraso. Muti byagenze bite? Uyu munsi rero none tuzinduwe no kwagezaho inkuru yo gukubitwa no gukomezwa kwa Karasira Buruzaramba. Ni inkuru mutazagezwa n'ikindi gitangazamakuru icyo cyose dore ko yari yaranivugiye na mbere hose ko hari igihe yitaba mu rukiko atari uko yiteze ubutabera ahubwo yanga gukubitwa bunyamaswa. Ariko kuri inshuro ho yanakubiswe yitabye urukiko. Hambere mu minsi ishize ubwo n'urubanza rwa Karasira rwasubikwaga yari yavuze ko atiteguye kuburana kubera urwayi yicarubozo no kutabona dosiye ye. Uwo munsi hari tariki ya 31 z'ukwezi kwa gatanu uyu mwaka wa 2022 imobilikasiyo Buruzaramba akaba yaravuze ko yemeye kuza ku rukiko agira ngo akire inkoni z'uwo munsi. Njyewe rero naje kugira ngo kwanza batankubita bakangurukira. Kuba Karasira Buruzaramba yakubiswa ku munsi w'urubanza ubwo ndavuga ubwo yitabaga urukiko tariki ya kabiri z'ukwezi kwa cyenda uyu mwaka ni umusibejo bihagaze bite bisobanuye iki byatangiye bite yarazirikiye? Ese ko atinjiye mu rukiko kandi hagejejwe byaba byatewe no kuba atarakenewe imbere y'umucamanza? Ese nuko yaba yari buvuge byinshi runaka ari muri yasize ubushize akakavuga uburubu? Ese nuko byari byajaguye nk'imvugo y'umwe mu bacungagereza? Ese yaba yakubiswe azira ko yaba yabonaga ko wamwimye kagafuka ke kakadeyi n'ubushize bari baheranye kagateza impaka mu rukiko? Ese ko atagejejwe mu rukiko nuko yari yamaze gukubitwa bikomeye hakaba hinzwe ko yabitangariza umucamanza agaragaza n'ibimenyetso? Nibazo twibaza, nibazo nawe wakwibaza. Kimwe mu bitangazamakuru byandikirwa mu Rwanda gutangaza byabiri ku rukiko cyagize kiti: urubanza rwa Karasira rwongeye gusubikwa kubera imbogamizi zabayeho mu kwinjira mu ikoranabuhanga rikoreshwa n'inkiko zikagira ingaruka ku mitegurire y'urubanza. Izi mpungenge zagaragajwe n'uwunganira Karasira mu mategeko Maitre Gatera Gashabana mu iburanisha ryo kuri uyu wa kabiri Nzeri y'umwaka wa 2022 mu rukiko rwisumbuye rwa Nyarugenge. Ubwo yahabwaga ijambo Maitre Gashabana yagaragaje imbogamizi zo kwinjira muri dosiye ku buryo batabashije gutegura neza urubanza bityo ngo ntabwo biteguye kuburana. Yasabye ko urubanza rwakwimurwa maze bagahabwa igihe cyo gutegura urubanza. Maitre Gashabana yanagaragaje ko bagize imbogamizi z'abanyamakuru basigaye bagoreka imvugo by'umwihariko ku bwisobanuro bwabo mu rukiko bakavuga amagambo yuzuye urwango. Yasabye inteko iburanisha ko bazagira icyo bakora kugira ngo abanyamakuru nk'abo bagoreka imvugo mu buryo butandukanye n'ubwavuzwe babikosore. Uhagarariye ubushinjacyaha yagaragaje ko iby'umwunganizi wa Karasira avuga byakabaye byaragaragajwe mbere kandi bakagombye kuba barashyize imbaraga mu mitegurire y'urubanza. Yavuze ko kuba bataragaragaje imbogamizi bagiye bahura nazo mbere biri mu bikomeje gutiza iburanisha. Ariko ngo bigendanye n'ibyo amategeko ateganya bakwiye guhabwa igihe koko cyo gutegura urubanza ariko itariki bahawe ikaba iya nyuma ku buryo iburanisha ritazongera gusubikwa. Nyuma yo gusuzuma ubusabe bwa Maitre Gatera Gashabana, urukiko rwanzuye ko urubanza ruzaboneshwa ku itariki ya 7 Ukwakira uyu mwaka wa 2022. Karasira Aimable yaragejejwe ku rukiko ariko ntabwo yigeze asohoka imodoka yamuzanye. Uyu Aimable Karasira yahoze muri Kaminuza y'u Rwanda aza kumenyekana cyane kuri YouTube avuga amagambo akomeye arimo yaketsweho gupfobya Jenoside.
Kuri ubu amaze umwaka urenga afunzwe akurikiranyweho ibyaha birimo guhakana no gushishingira jenoside n'icyaha cyo gukura amacakubiri. Ibi byaha byose arabihakana. Urubanza rwo mu mizi rwagiye rusubikwa inshuro zitandukanye. Ijwi ry'Amerika naryo ryari ku rukiko. Aho urubanza bw'impirimbanyi Aimable Karasira buzaramba rwongeye gusubikwa kuri uyu wa gatanu, umucamanza mu rukiko rwisumbuye rwa Nyarugenge yakiriye ubusabe bwunganira Karasira Maître Gashabana wifuzaga kubanza kubona bimwe mu bimenyetso byatanzwe n'urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB. Karasira akurikiranyweho ibyaha byo guhakana jenoside yakorewe abatutsi no gukurura amacakubiri mu Banyarwanda. Umunyamakuru ry'Amerika Eric bagira ubusa ari ku rukiko. Eric bagira ubusa wiriweho wiriho neza nawe Venus Nshimimana. None umucamanza yatanze izihe mpamvu avuga ko urubanza rwa Aimable Karasira rusubitswe? Umucamanza yashingiye ku ibaruwa yanditswe na Maître Gatera Gashabana wunganira bwana Aimable uzaramba, avuga ko hari ibimenyetso byakozwe n'urwego rw'ubugenzacyaha bigaragara sisiteme y'urukiko ihurizaho ihuza abahungu bose, ariko Gashabana akavuga ko we atabasha kubigeraho ku buryo rero ngo adashobora kuburana atarabona ibyo bimenyetso. Ariko hari n'izindi mpungenge Gashabana yagaragaje ko nubwo ibyo abonye abihakira yabigeza muri gereza bamurinda. Rero umucamanza yavuze ko ku mpande zombi haba cyaha ndetse na Gashabana bunga bafatanya kunganira Karasira bafatanya bakaburana banza gukorwa dindiye cyane agereranije n'igihe yagombye kuba ishije. Aimable Karasira yari mu rukiko, niba yarahari se amaze kubwirwa we n'umwunganira ko urubanza rusubitswe babyakiriye bate? Karasira ntabwo yigeze agera mu rukiko nkinjira marembo y'urukiko na imodoka ya gereza ya muzanye agenda atera indu avuga ngo aba bantu n'abagome aba bantu nabica nge wagombye kuba nambaye iriroza gombye kuba yambaye aba bantu ndetse n'ababakuriye. Iyo magambo niyo numvise aho bari barimo bansakira abashinzwe umutekano kuko kwinjira umutekano kajijwe buri wese icyo yinziranye bagomba kukirebamo. Yaweza rero mu rukiko ubwo Gatera Gashabana yavuze ko yamumenye ko yageze ku rukiko ariko abashe kumenya impamvu atinjiye mu cyumba cy'iburanisha umucamanza ntacyo yakivuzeho. Tubwire muri make iyo uvuga ko umutekano wari ukajijwe aho ku rukiko wari urinzwe nande? Ziganjemo abapolisi ndetse n'abambaye mu buryo bwa gisi ku buryo ahubwo ushobora kugira ngo ikindi kintu cyabaye kidasanzwe, ariko tumaze kubimenyera ko wa Karasira niba waragiye kurikirana wenda n'uruba usesabagina narwo rwabaga rurimo abashinzwe umutekano benshi ku buryo no kwinjira rimwe na rimwe hari abantu bashobora kubitinya bavuga ngo wenda hari aye nuko nguko nakubwira umutekano wose. Eric bagira ubusa watwibutsa muri make ibyaha Aimable Karasira uzaramba akurikiranyweho? Karasira akurikiranyweho ibyaha guhakana jenoside yakorewe abatutsi ndetse n'ibyaha byo gukurura amacakubiri Rwanda. Karasira n'ibyaha byose bikomoka ku magambo yagiye atangariza ku muyoboro YouTube yari yarise ukuri mbona, ariko kubwe ataraburana mu nzego zabanje ku ngingo y'ifunga n'ifungurwa agenda avuga ko akurikiranyweho ibyaha we yita ibyaha bya politiki ibindi byose bamurega akabihakana. Mwe makuru kwamenye kwa gatanu ko Karasira yasubiye muri gereza ameze nabi ahumekera hejuru, twifuje kumenya icyari cyabaye ariko bibanza kugorana kugeza aho amasoko y'inkuru zacu hariya muri gereza y'Amageragere atumenyesheje ko yatashye yakubiswe bikomeye yakomeretse mu maso hari naho asa n'uryibagatanye. Kuri uyu wa gatandatu twagombaga kumenya ikindi gice cy'amakuru ariko nacyo nticyashobotse kuko wagombaga gusura Aimable Karasira ntiyemerewe kumubona. N'uwazindukiye kuri gereza y'Amageragere afite gahunda yo gusura niyo senga Dieudonne Cyuma Hassan ufunganywe na Aimable Karasira nawe ntiyemerewe kubonana n'uwo Cyuma. Uyu we kandi n'ubushize yari yamusuye ava batabonanye. Ntitwiye tuvuga amazina, ubuyobozi bwa gereza burayazi n'ibyo mvuga burabizi neza. Ese ko nta muntu ufunganywe na Karasira yemerewe gusurwa none na Karasira akaba atemerewe gusurwa byaba bifitanye isano no guhishurwa mu yaba yarakorewe?
yabasemerewe nayo bisumbyeho uko yatashye ameze abacungagereza bakaba banze kujya amenyekana yabasatire wenyine bakubiswe n'abandi bafunganywe nayo bakaba barakubiswe bikaba impamvu yo kutemerera kujya ahabona umbaze nkubaze icyo kuri cyo nuko nta kiri munsi ije kitamenyekana aya makuru nayo turacyakomeje kuyabacukumburira gusura Karasira mu mpera z'ukwezi gushize yari yatubwiye ko kuva mu gihe cy'acogamu na nyuma yayo bari bafite agahenge ko kudakubitwa ariko bakagira ikibazo cyo kudahabwa dosiye zabo ngo bategure urubanza none amakuru mashya mwimviye ni uko byasubiye urudubi cyangwa se bikaba ahubwo biri habi kurusha uko byari byifashe mbere icyo gihe Mabre Karasira yari yanasabye ko wabishoboye bamwohereza ibitabo akajya yisomera ababinyohereje kuri WhatsApp cyangwa internet bimwe ndi hafi yo kumushyikiriza nibadukundira namwe mufite ibindi bitabo byamufasha cyangwa ubundi bwunganizi karibu cyane bakunze ba Pax TV Remy News ijwi rya TV gira dusubikiye aha rugira komeza barinde natwe turinde gye ndi intwari John Williams